Ndagusoje Nshuti mukunzi wa CHANTAL TV jo, abakunzi banjye, inshuti zanjye, amahoro y'Imana bane namwe. Nongeye kubaha ikaze kuri ikiganiro cy'uyu munsi, kandi niba ari nawe uri mushya kuri channel, nguhaye ikaze, ntuzahave. Tugira ibintu byinshi by'umumaro twiga hani mu ishuri, ni iwacu twese. Ndagira ngo rero tujye turyoherwa kandi tujye twandika comment. Maze iminsi nshimira abantu bandika comment, umuntu ahita abona ko ibyo byose nangiye ngiye kuri channel ahantu nkabona comment, hari ibintu byinshi umuntu agenda yungurana n'undi bitekerezo. Tumenyane rero. Imana iha umugisha buri muntu wese ukora share. Manange sinabona ukuntu mbashimira wakoze subscribe, abantu bajya duhaka like, uri tuntu twose turi aho ngaho dufite umumaro utuma abantu bakura cyangwa se ibyo abantu bakora bimenyekana. Uyu munsi mfite inkuru ivuga ngo ntago ari inkuru nka zimwe maze iminsi ntera, ni ikiganiro kishaka kuvuga ese inshuti ufite ni inshuti ki? Mu yandi magambo, inshuti zawe iyo ziciyemo umuntu ajya muri telefone ye agasanga afite abantu amakontakte y'abantu 500, 2,000, 1,000, sinzi. Hari abantu benshi tujya tuvuga ngo ko se bamugani abantu bose mfite muri telefone ndabazi, ukajya ugenda ukoramo isuku ugasanga wanditseho John Amandazi, kandi ugasanga warahatuye kera ntimukina abana, aho ugasanga uracyamufite muri telefone, ugasanga Joseline Isombe, ariko ayo mazina nyine ndi kuyitiza, ntabwo mvuze ko Joseline ari wacuruza isombe gusa. Ariko abantu bamwe na bamwe ufite mu buzima bwawe bagushyigikira iki, bagufasha iki mu iterambere, bafasha iki ubuzima bwawe. Uyu munsi rero nateguye inkuru ivuga ngo inshuti yawe ni kugeza mu iterambere ry'ubuzima bwawe. Nkakubwira rero ngo hari inshuti enye mu buzima ukeneye, cyangwa se 5 kugira ngo ubuzima bwawe ukomeze kugenda neza. Umuntu w'inshuti yawe ni iki kizagukwereka ko umuntu mu by'ukuri ukeneye kumugumana muri uyu mwaka wa 2025, nuko iyo nshuti ari inshuti ikubwiza ukuri. Kubwiza ukuri. Hari inshuti dufite mu buzima zikanga ngo kutubabaza, cyangwa se nawe wasanga inshuti wibwira ko inshuti y'umuntu ukanga kumubwira ibyamugirira umumaro. Inshuti rero yawe nyayo mu by'ukuri ni kubwira yego mu gihe ari yego, ikakubwira hoya igihe ari hoya. Ibyo bintu wenda ushaka atari ubwa mbere ubyumvise, ariko ubikoraho iki? Ubikoraho iki? Hari igihe inshuti yawe ishaka kukwegera ikakubwira ati rero Chantal, ngo ndavuga njyewe gerageza iyi myitwarire cyangwa ubu buryo ubu n'ubu buhindure, cyangwa se ubu buryo ukoremo ibi bintu ubuhindure kubwo kugira ngo ibi bintu byawe bigende neza. Tuvuge se ni inshuti yenda mu kazi, kakubwira ati rero Chantal, iyi myitwarire iyi niyi yatuma akazi kawe cyangwa se aka kazi katagenda neza. Wowe kubera ko atari imyitwarire myiza ukumva yakwinjira. Iki se nkunda abantu banyinjira mu buzima, niko abantu b'iki gihe basigaye bavuga. Nyamara burya ni umuntu ukubwiye ikintu cyakugirira umumaro. Wese ushaka uzajya akubwira ngo Chantal, wenda tuvuge nk'urugero, ushaka kuba wowe ubuzima bwawe ubwexposa mu buzima ububwira abantu bose, ariko umwe mu nshuti zakavuga ati ariko rero mbona buriya buryo uvugamo ibintu byawe atari bwiza. Ukahita umurakarira ukavuga ngo yango ngiye ngo sinkunda abananyinjira mu buzima, ngo sinkunda umuntu umenyera. Ni gakeya uzabona umuntu ubabajwe no kubuzima bwawe ubushyira ahantu hose. Umuntu ukubwiza ukuri, kubwira amadefo yawe uko ari, kubwira ubwiza byawe uko biri, iyo nshuti urayikeneye. Ndi kuvuga ngo 2025, ariko ni inshuti ukeneye mu buzima bwawe kugira ngo burusheho kugenda neza no kumererwa neza. Hanyuma inshuti ya kabiri nita gutaranga mu gihe cyo cyose mwaganiriye, ukagira amabanga uyibitsa cyangwa ukayisharinga ubuzima bwawe, umubabaro wawe, ibintu bikubabaje, ikakumva igakora ku buryo bihera muri yo. Jya numva abanyamadini cyangwa se abigisha b'ijambo ry'Imana bavuga ngo umuntu, abapasteri wenda nabo bari mu bantu tugira inshuti za hafi, cyangwa abantu ba hafi bakwiye kutubikira amabanga, ngo niba imva y'ibyo wayihaye, ese nawe uri imva cyangwa nawe ufite umuntu umenamo ibintu bikamera nkaho wabimennye mu cyobo.
iyo nshuti urayikeneye mu minsi y'ubuzima bwawe. Nimba mu nshuti ufite uwo muntu utamufite, ni ikibazo gikomeye. Gabanya rero ibyo uvuga. Ese inshuti zawe nimva umenamo, hari inshuti ufite mu buzima bwawe umenamo ibanga rikagumayo. Aha ntise ntibuka inkuru, twari tuvuga inkuru n'abandi badamu baravuga ngo umudamu, abadamu benshi ntago ari abadamu bose, ngo iyo umudamu wamubikije ibanga cyangwa ukamubwira amabanga, ngo iyo mwanganye yewe we agukubitira mu gafuka gahera kuri ya nkuru, azi neza ko yagushegesha ngo akaba ari amena hanze. Ariko reka dutange urugero no kuri social media. Nge sinyakunda gupointinga intoki ku bantu uvuge ngo kanaka, ariko nawe nureba kuri social media hari ibintu ujye uvuga ukavuga utari ko se we kuko wamugana aba bantu ko bajya bavuga ngo babaye inshuti, aba bantu ni inshuti bigize kubaho byibura at least yamubereye inshuti byibura na 30%, aho umuntu avuga everything akaba nta kintu kimwe ashobora gusiga inyuma. Bega yaryaga gutya, yagendaga gutya, yakennye gutya, yambaye ubusa, urabizi. Noneho ukabibwira abamuzi n'abatamuzi mu buryo bwo kumena ibintu byose hanze yari yarakubikije mu buzima bwe. Hanyuma mu gihe icyo aricyo cyose umuprofise ko hari icyo mupfuye cyangwa hari ukuntu wiri kwinezeza. Rega hari n'umuntu umena amabanga yawe atari kubera yuko yakungukiramo, akayamena kubera yuko ashaka just gushimwa, ashaka kugaragara nawe, ashaka ngo kukuzamukiraho, ugasanga ari navuga ngo ikise ameze gutya, ararangaye. Ibyo bintu rero urebe inshuti yawe, urebe nimba yakubikira n'ibanga. Indi nshuti ya gatatu dukeneye kandi nawe ukeneye ni ya yindi babarana nawe. Inshuti zawe zimeze ziti? Iyo ufite ibyago, iyo ufite ibibazo, iyo ufite imibabaro, bitwara bate? Baravuga ngo Paul, sorry, turi kumwe nawe, turagushyigikiye, turagutabara. Ukabona inshuti yahangayitse ku bwawe, iturize. Wenda ndavuze ngo ibabarane nawe, ariko nanavuga ngo inishimane nawe. None uyu munsi ufite ibirori, uyu munsi ufite ibihe byiza, baraje. Wenda ibirori byo impamvu ntabitinzeho nuko nzi ko abantu benshi dukunda kubyitabira, ugakubitamo agakanzu keza, reka gakweto sinakubwira, tukaba turi hejuru cyane, wa mugani uti imbere cyane. Ariko umuntu yaba afite ibibazo, yemwe n'amafaranga rimwe n'ugasanga abantu bakoze mu mufuka baguha, ariko waba ufite ibibazo, mu ntangiriro z'ibibazo abantu baragerageza rimwe na rimwe. Umuntu yarwaye, wenda ari CHK, wenda ari mu bitaro hehe, ukabona rimwe na rimwe umuntu aragusuye, arakugemurira, akavuga ati okay, uyu munsi se mufite umuntu ugemura uyu munsi ngo nanjye ngemure. Ukabona mu by'ukuri abantu nyine hari ikintu urumva nyine bakangutse. Mama, nyuma y'ukwezi umuntu arwaye, ntabwo tuba tugishaka no kubitekerezaho. Byibura hari inshuti kunambaho, hari inshuti yumva umubabaro wawe. Usiko ari n'igihe umuntu arwara, akarwaza, akaba mu bitaro, n'urugero ntanze rw'ibitaro, akabura n'umuntu n'umwe umugemurira, akabura n'umuntu n'umwe umugeraho. Urayifite ya nshuti byibura? Nta nubwo uyisaba ngo reka waretse ngo kambabarira ngo tukaba inshuti, ngo base ngo wajye urwara nkakugemurira, ngo wanarwaza nkakugemurira, ngo nanjye ngo nindwaza ukazangemurira. Birikora. Wowe mu kindi kiganiro nigeze gukora kivuga ngo tegura ejo hazaza hawe, ngo ushushanye ejo hazaza hawe, harimo ingingo navuzemo ngo ibyo ukora nawe bazabigukorera. Ako siko buri gihe bigenda, ariko gerageza byibura ibyo ukora nawe urebe ko byakugarukira. Ikindi gikomeye muri iyo nshuti yumva umubabaro wawe, ikifatanya nawe, igastrugglinga kubwe kuko wenda wowe nta n'imbaraga ugifite. Iyo nshuti impamvu mvuga ngo urayikeneye nuko igihe cyose wacitse intege hari indi nshuti ukenera, cyangwa se iyo nshuti nyine nanone igukunda n'igihe wowe wiyanze. Usiko hari igihe ukora usanga mu buzima, ubwo mvuze ingingo ya 4 cyangwa se inshuti ya 4 ukeneye, cyangwa se iyo nshuti ifite ibyo bintu byose. Hari igihe ugera mu buzima kumva wafashe decision
zikomereye ubuzima bwawe cyangwa se afashe imyanzuro isenya ubuzima bwawe, ukavuga se ni njyewe njya mbona n'abantu babikubita nk'ishyi ku gahanga, ukabona umuntu ari kwikubita nk'ishyi no ku matama n'umujinya, cyangwa umuntu ukabona afashe nk'ikintu agikubise hasi, cyangwa ukabona umuntu afashe hari reaction zigaragara ko nawe ubwawe si uyu ni njyewe, ukabona nawe ubwawe uri kwitinya kubw'imyanzuro rimwe n'imwe dufata. Impamvu narivuze rero ngo hari indi nshuti ukeneye ya kane ikwemera ikagukunda kwa kundi wowe uri, kuko nyine umuntu afite impu ebyiri cyangwa se impande ebyiri, uruhande ruri positive n'uruhande ruri negative, cyangwa se uruhande ruri strong n'uruhande ruri weak, kugira ngo ubalance. Iyo rero uri muri bya bihe byawe byo hasi, akemera kukunambaho. Ubwo nawe urabizi neza mu nshuti ufite, nimba hari izikunambaho ntabwo mbizi, nimba ufite abantu babona wageze mu bihe byo kuba wacitse intege cyangwa utagifite ya stamina cyangwa yo kuba uri hejuru, bakavuga ati ya baba. Kandi ngo uko abantu bagenda batwegera batwinjirira, binjira mu byumba byacu by'umutima cyangwa by'amazu yacu, barya bakanywa icyayi mu gitondo, saa mukavuga tujye kwa Chantal buriya wasanga ubugari buhiye, cyangwa se tujye kwa Kanaka ubugari burahiye nimugoroba, ariko se we nta muneke mufite, ugasanga abantu bari very close to you, ariko bamara kubona some weaknesses, instead bakaziguprofitira kugushyira hasi no kukuvaho. Kubera iyo ufite ibintu nk'abantu you're just there, bakakuba hafi, bakagukunda, bakinjoyinga hamwe nawe, bamara kubona you don't have money, you don't have time for them, wenda hari ahantu uri kwiyokipa kubera impamvu, bamara kubona nta kintu bagukuraho bakakureka. Bamaze kugukuraho ibyawe n'ubushuti wari mushaka ntabwo ugifite, ukababura bose. Ngo usubiriremo inshuti nari nkubwiye ngo se wowe mu buzima bwawe bwa buri munsi ufite umuntu ukubwiza ukuri yuko uri mwiza, koko uri mwiza, wambaye neza kuko wambaye neza, cyangwa ni bwa buryarya bwo kuvuga wambaye agakanzu keza, nyamara kugera igihe akavuga ati mana nyagasani sindabona umugore w'umusazi ku isi. Do you have that person? Inshuti ya kabiri nahoze mvuga, iyo umubwiye ngo buriya hari igihe nanyuze mu bihe n'ibi, wenda cyane ya mabanga, ibyo twita amabanga cyane ni ubuzima buri prive, kandi rimwe na rimwe butaryoheye amatwi y'abantu. Nyine abantu batinya kumva kuri wabayeho umukene, ufite umuntu ukubikira amabanga mu bihe wanyuzemo bikomeye mu buzima bwawe. Uwo muntu uramugira ukubikira ibanga, niyo byaba ari ibintu bibi waciyemo, cyangwa ahitanye najya ko kuripotinga ku bandi bantu cyangwa no kuri RIB. Hari n'amabanga akomeye umuntu yavuga abantu bakagufunga. Ese inshuti ya gatatu nkubwiye, hari inshuti babarana nawe byibura mu buzima bwawe, ukaba ufite some people who can come and surround you, comforting, akaguha sorry, atakubwira ngo hako se we uyu nguyu ahorana ibibazo, hako se uyu nguyu kuki ahorana ibibazo, uko hari n'umuntu wabimbwiye. So many people, hari abantu benshi nanjye ubwanjye personally, kandi ngiye rwose kubimbwira biragoye ko ngiye bapfa kunkomeretsa gutyo gusa, ariko I still recognize hari igihe ngeraho nkibuka ibintu nk'ibyo, kandi ngiye I don't mind ibintu nk'ibyo biri very simple, ariko hari igihe ntekereza ko se usukara umuntu why kwako se uyu nguyu uhora ameze gutya, hako se uyu nguyu ahora ari umukene, ase uyu nguyu ahora, ariko se uyu nguyu ahora arwaje. Ese wowe wareba ibyo uhora ufite, I don't want to comment, ariko ibyo bintu ntabwo ari ibintu byo kubwira umuntu ngo ese wowe, kuko twese all of us turi ku isi twambaye umubiri. Wishaka kubwira abantu ko ari bo bonyine, cyangwa iryo jambo rigusohokemo ubwira umuntu witwa inshuti yawe ngo ahora ngo ni we ngo ahora arwaye, ngo ahora arwaye ra. Yes, niba ufite umuntu uhora akubwira gutyo cyangwa abikubwiye, she's not, ntabwo ari inshuti yawe rwose. Uwo wa kane nari nkubwiye ni umuntu ugukunda ukuri mu bihe byose urimo. So bifate ku mutima wawe, uvuga uti ngiye mu bantu mfite bandi impande, niyo yaba ari umuntu w'inshuti umugabo wawe, niyo yaba ari umugore wawe, yaba ari umuvandimwe wawe, niyo yaba ari umubyeyi wawe, niyo yaba ari umuturanyi wawe, niyo yaba ari umuntu muziranye, ashobora kuba atari inshuti, ari umuhisi, ari umugenzi nk'abandi bose.
so muri iki gitondo rero nari mvuze ngo nshuti yanjye nanjye nkwise inshuti kuko ngewe hano mu by'ukuri nzakubwira buri gihe ibintu twese dushobora kugira mu mitima yacu bikadufungurira amarembo agana imbere ataradusubiza inyuma. Ko ngewe ntago nahaguruka mvuga mu gitondo cyangwa ngo mfate umunsi mvuge ngo mureke tugire gutya kandi ari ibintu bibi. Iki gihugu Imana yaduhaye reka tubemo abantu beza kandi tugira abantu batwegereye beza batakurushaho kudusubiza inyuma ahubwo batujyana imbere. Abantu badukunda, abantu batubwira ngo komeza imbere, turacyakwizeye, tugufitiye icyizere, tuzi ko wakomera, niba hari ibyo bagufashisha bigufashisha, ariko cyane cyane kuko bahafi. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha, naho ubutaha amahoro y'Imana abane nawe. Shalom, ciao ciao.